Ye, bimeze bite? Akarimi bakise Mayday. Dutangira filimi. He, ba Rasheli, bimeze bite? Niba uzi ko yitwa Rasheli, kano karirimbo ni akawe. Lekyo na ngai. Ati: "Chérie Rasheli, ndimo ndagushaka hirya no hino." Kosilisa kimia motema. Ni wowe wenyine waturisha umutima wanjye basi bwa rimwe. Bolingo esili kokoma. Urukundo rwatangiye kuba nk'umwobo uri muri njyewe, urimo uragenda ucukura gahoro gahoro. Limoi. Kuba muzima kuri muzima, Na ngai ebu. gusa umutima wanjye watakaye. Chérie, naleli. Ati: "Chérie wanjye, ubu ngubu ndimo ndarira." Malembe. Ni ukuri, nsubiza. Kaje komise bleu. Message zose zabaye ubururu, bivuze ngo wazisomye, gusa ntabwo nsubiza. Bisala makasi. Abantu birirwa bambwira ngo nintuze ngire umutima ukomeye, bambwira ngo byose uzabicamo. Esika motema. Gusa ntabwo bazi umutima wanjye watakaye hehe. Nazali kotambola na vie. Ndimo ndazengukura mu mujyi w'inzibutso ndetse n'ibyo twaciyemo. Nyonso ezali yo. Buri kintu cyose ndimo ndabona kirimo kirakunyibutsa, gusa ntabwo uhari. Nyonso ezali. Ndimo ndumva imihanda yose irimo irahamagara izina ryawe. Phone ezoganga silence. Gusa telefone yanjye iri silencieux. Hey! Kolala. Gusinzira byanze. Kopema. No guhumeka neza ntabwo biri gukunda kubera izina ryawe. Esala makelele. Ndumva ari urusaku. Kelele na motema. Urusaku ruri mu mutima wanjye. Baposa ya kimia. Ndimo ndashakisha amahoro. Oyo ngai. Gusa amahoro y'ubwayo yanyanze buri kanya. Rasheli, he, Mayday, Mayday, ndakwinginze ntabara, umva uburibwe bwanjye. Oh mama, ubuzima bwanjye bwabaye compliqué, bwanshanze kuva warasicira acecekeye. Rasheli, chérie wanjye, kuva wabura, umutima wanjye wanze kujya ku murongo. Roho yanjye irimo iragushakisha buri munsi aho uri hose. Ndakwinginze basi nyereka ikimenyetso. Ndakwinginze nyumva, untabare. Ubu ngubu ndi kumva ubuzima bwawe bubayeho mu bwihisho kubera ko ibibazo byabaye byinshi. Barambaza bati: "Se mwashwanye?" Njye nkaceceka nkabihorera, Mosusu ezobomanga na kati. kuko ibyo byose buri uko mbisubije binyica mu mutima. Kwata miso eboyi lisusu kolela. Amaso yanjye arimo aranga kurira. Ngo nyonso esili na kati. Urukundo rwawe ruri muri njye rwose rwanshizemo. Ebukani malembe. Bolingo ekomi mosika na nga. Recho bundisi distance. Nazali na foule mais nazali se moko, po absence na yo ezali malembe te. Nazali kolala te, nazali kopema te. Ata na midi, ata na butu. Yaba ari nimugoroba, nyuma ya saa sita cyangwa se nijoro, umutima wanjye ukomeza gusakuza uvuga izina ryawe. Oyokanga. Basi nimba urimo uranyumva, Yoka ndenge naza. ndakwinginze kuri ino nshuro ntega amatwi, Rasheli. Mayday, Mayday, ndakwinginze ntabara. Hari ukuntu ukunda umuntu, ubuzima bwanjye bwatangiye kungora. Hey! Molimo na nga ezali kobima nzoto. Roho irimo iragenda iva mu mubiri. Okoluka yo. Ije kugushaka. Pesa ngai ata signe. Basi nyereka ikimenyetso. Mbelela. Ndimo ndarira. Mbelela na motema. Ndimo ndarira mu mutima wanjye. Mpela pasi ezobima na motema. Kubera uburibwe buri guturuka mu mutima wanjye. Coyoka ngai. Rasheli, ndimo ndarira, basi nyumva. Ezali kilo. Wumve ukuntu umutima wanjye uremerewe, agahinda kanyishe, intimba irenda kunturitsa umutima, Rasheli. Mawa mingi. Intimba yambanye nyinshi. Unakei. Aho najya hose, Totuna ngai. bakomeza bambaza. Oza encore na ye. Bambaza bati: "Si we na Rasheli muracyateretana?" Njye nkaceceka. Posolo esalemaka. Gusa ukuri guhari ni uko bimbabaza. Oyo bateli ngai ezali wapi? Urukundo rwahoze ruhari, ubundi rwagiye he? Ndimo. Ndashaka gusa Koluka sa gucika intege byanze. Ata soki nzela nyonso ekangami, pour le temps nyonso okozala na Iteka ryose uzahora mu mutima wanjye n'ubwo wagiye ukansiga. Soki mokili eboyi ngai, Kabone n'ubwo isi yantera umugongo, kote nyonso bakolinga yo te ndenge nta muntu uzigera ugukunda urukundo nk'urwo nagukunze, chérie, kubera ko urukundo rwanjye ni urwa nyarwo, yeah. Kosenga te. Ezali kotanga te. Mayday, mayday, mayday. Mayday, mayday. Ah mama. Oh mama. Motema ekomi lourd. Umutima wanjye uraremerewe. Akomisi. Kuva aho Rasheli acecekeye ntiyongere kunsubiza kuri telefone. Mbelela. Rasheli, chérie wanjye, ndimo ndarira mu mutima. Ezokima. Nazokoluka yo. Ndimo ndagushakisha. Mayday, mayday, ntabara. Mama. Oh mama, ubuzima bwangoye. Masida. Mi amore. Eh, eh. La, Mayday. Au nom de l'amour, Mu izina ry'urukundo, kalawa nzaguma nagutegereje. Ezali kokufa te. Ntabwo urukundo ngufite ruzigera runshiramo. Nuramuka ugarutse rero, Rasheli, Okutanga kaka. uzasanga nyiri ahangaha ngutegereje yo. Espoir Nzakomeza mfite ibyiringiro. Na motema. Mfite ibyiringiro mu mutima wanjye yo. Mayday.